none umuntu savuka amenda mwaka nyi none none ko kubwenge bwa nyandi kubaza niba nicyakana nawe n'urugero niya zaba reka mvuga ko wenda navuga ko anandu n'urugero nzareye ko umwana azavuka na menye ko mbono wa wiye kwese se inore mu biki cyo nicyo iyo niyo turufuza ndishisha ngaragwenda arakora niba mpenda ni amazi sa yange mbamo gucura kandi izuba rende irirenderega ukiraka oya nibyo nakubwiraga rega burarege ajya gukora ikintu karakara baba umutije umurinde wo kugira ngo none hajya kurakaza mu cyane sibyo ari kujya umwereka ko nta kintu kimwe bivuze ibyo ukoreye byose ukaba nka gutesheje gukira yagera hagakije muri niko umuntu agenda I'm going to go to the house. Ubuse ndagutangira urubuga. None se mu biki? Gonde. Uru uwuhe kuryo ratangi. Mane senge komeza inzira yongiye. Ugiye hese data none. Ni wese wanga kumenyesha abandi bagiye. Ugiye kura mutone ndabona bineza neza byakurenza. Amazi. Genda no kumenyeka. Mane se ibyo bitwaye iki? Twaye iki kandi ryo shya rubufite. Ariko cyo cyo uzabyimba numara kubyimbuza uzagira gute? Guturika gusa. Yewe ikindi ni iki? Oyo raje urebe. Mama we. Babyimbira rimwe. Ikimba baje nuko umeze nk'aba nka rya jambo ry'abarundi bavuga ngo ni uguhenda. Yewe. Uriya mukobwa araguhenda. Cyane. Nako ni umugore. Ni umugore? Araguhenda. Ngo nanjye ndategereje. Ndebe ko tuzabyara umwana byibuze ufite umwaka ufite amenyo kubera ari mukuru nk'aba mutoya. Ndaje ndabitegereje. Yewe yewe yewe. Yes, gahanu ndi. Ubugiye kumureba dore twadutandukaniye aho ngaho hirya aho mwamaze cyeka niyo na wambwa ati dere ngo twa turi mu gitanda undi se nimwakigiyemo cyemera kureba yewe bose urahora kwiteretera inkomi ariko inkoma ariko koko kandi ryo nshaka niba nshaka kure abagore baba oya abantu bumve ndashaka kure akaza umwana azavuka afite nk'umwaka umwe byibuze nibwo nzatanemera ko natubetse umwana bwa bwenge bwawe none umuntu savuka afite umwaka nyi none none ko kubwenge nyandi kubaza niba nicyakana nawe n'urugero niya zaba reka mvuga ko wenda navuga ko anandu n'urugero nzareye ko umwana azavuka na menye ko mbono wa wiye kwese se inore mu biki cyo nicyo iyo niyo turufuza ndishisha ngaragwenda arakora niba mpenda ni amazi sa yange mbamo umva nshaka kuzakuritura nakuritura niteguye kuriturwa uzabibona sha ubuse uzi ngende kuguteye inkubiki yagakira ibyo waba ubitse byose rero uzabitse ubugoro nta kibazo cyangwa ubuhiri oya nta kibazo wowe turize tugaragaza ibikorwa ntugire gute umunwa wubake tayo koze ndabona gatuza kamaje kuza da bitwaye iki kubera kubera amaje kubera agatuza harukicayemo bimenye subwo nkako gatuza kamaje kwicaramo n'uruhinja rw'ukwezi kumwe ko rutakwicaramo uri uruba kugahita useye cyangwa Hey. Umuntu uzi kubaka no gusenya ababizi none uzakubwira akazi kubaka atazi gusenya yewe ubu ngo ahubwo azaba nta na kimwe azi tubwenge hafi ya ntabwo kanikomereza inzira niba ngiye kugira gute bora nawe ndama niba munatandukanye muramaze ihute urahura nawe ihute urahura nawe cyose kugira ngo uzongere kunyumvisha ikintu cyawe cyeka ine ko yakubwenge bwawe bucuramye nti wowe cyeka nuza n'igishinge ukakintera nibwo nzavuga ubu se natera hehe Yeah. Nayo magufuka yawe niho umuntu yate. Nasanye na magufwa n'iki se sa si mifuka. Ari kindi kikugize. Ah. Ah waruba.
ariko wowe ugenda widunze kasi nakubwira gakweto ka petit frère warunze mo petit frère ya bari metaburi ugiye kujya kureba meto nke umugore ariga ramemba nago nkore nago nkore rintuze ubusa yaguhemba utaguzemo ni na boxer ni uguramo inkwe wavuze ko wa mutiye ukamubeshya ngo araho giye gushaka ikigage sha ubwenge bwa rwose niba ari igice ariko ni igice cy'igice nacyo niba ushaka we bwuzuye cyangwa ari iki cyonzi cyo wowe nta kintu zanjye wavuga utavuga uravomera nakubwiye ngo uravomera mu bihita nabyo nabyumvise nase wumvise nabihaka niko nakubwiye nabyumvise kandi abitegereje ngo nusanga cyo kora nimba mfite amagi zabo zabanze reka nyashyire hasi kugira ngo mbone uburyo utamenera amagi ewe kuko nta umeze nka wahonde babwiye bakubise akabango no katariye ngo yajya kuba yariye cyangwa se ari aheryo mvane ngo ajye gutera umutwe hehe nizo mbari ngo ni ibirenge n'uwo mutwe umeze nk'uwe mwungu wanyagiriwe mu nda ufe nawe ahubwo bakwitira I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Akavuga ati se koko buri akira kintu cyandaka yikeje kuri ko bari cyo akaba yanagushaka mu kakiganiro cha ntago mbiza aho nzanyuraye ni wanje ni kuri kw'Imana umva jye mu bintu byose jya wizera ariko sibyo kwizera ni ibintu byanjye jya wizera kandi unihangana kwizera ni wowe wese si umuntu ni umuntu ndabizi none se byakubiye wowe ntago byamubaho ni byamubaho ariko nawe kubyakira urabyumva biravuna kubyakira biravuna pe ariko nawe natekereza agashyira mu gaciro azakubara kandi abone yuko wenda nibyo gayeri yakoze nta ruhare naruki wigeze ubigirana cya imana izamba bari anyumve ko kuko kwa nyumva sinzi ikintu nakora kandi arambonye
ukuri rwanje nawe ni wari uhagaze kuberaga yeri nuko nakwihora nimbe ni wari w'Imana yakugeneye sibyo nta hana azije kabone nubwo byapfa bigapfa bakabyivangamo mu gatandukana muzongera